Kongiye kubasuhuza tunabaha ikaze abakunzi bizi nyigisho zinyura online yaba ari kuri YouTube channel ariyo torotoro yaba ndetse ari no kuri website ariyo wa.eshatu.akadomo.torotoro.akadomo.ra.na.wa. Nge rero mugiye kubana muri nyigisho y'uyu munsi nitwa niyo yita Jonathan nkaba ngiye kubabwira ku gikoresho cyangwa se icyuma dukoresha turi gucukura utwobo mu ku mpamvu zigiye zitandukanye ariko icyo cyuma kikaba gicomekwa kuri torotoro cyangwa se kuri tractor. Icyo cyuma rero bakita post hole digger cyangwa se mu Kinyarwanda wenda twakita yuko ari igikoresho gicukura utwobo kugira ngo bidufashe mu buhinzi bwacu buteye imbere. Bivuze ngo rero yica n'ubundi cyangwa se zinyisho tubagezaho ni ukugira ngo tuve muri bwa buhinzi buciriritse cyangwa se buto buto hanyuma tugere kuri bwa buhinzi buteye imbere bwa bundi ushobora kugera gute gusagurira n'amasoko yo hanze bwa bundi ukora nta mvune ugize bwa bundi ukora kandi umusaruro ukiyongera ndetse ukaba bwanagutunga akaba ari wo mwuga wawe ukuzanira amafaranga menshi cyane ndetse agira n'uruhare mu iterambere ry'igihugu cyacu. Muze gukurikira rero turayiganiraho mu buryo navuga burambuye hanyuma tumenye ngo iki gikoresho kizajya kidufasha iki mu buzima busanzwe bw'ubuhinzi bwa buri munsi. Ubundi post hole digger cyangwa se tugenekereje mu Kinyarwanda ni icyuma gicukura utwobo dutoya, mvuze utwobo dutoya kuko dushobora kuvuga ati wenda umwobo umuntu akibwira yuko ari ya indi minini dusanzwe tuzi, oya ahubwo ni uko iyi ngiyi nyine ikoreshwa mu buhinzi kandi mu buhinzi hari igihe tujya dukenera kugira gute gucukura utuntu tw'utwobo. Wenda nk'urugero ushobora kuba ushaka gukora teste y'ubutaka bwawe, teste ubwo ngubwo ni hahandi ushobora gufata sample cyangwa se ugafata ubutaka ahantu hamwe ukongera ukabufata ahandi mu murima ushaka kureba ibintu bigiye bitandukanye. Nk'urugero ushobora kushaka kureba intunga gihingwa ziri hehe ziri muri ubwo butaka cyangwa se mu cyongereza icyo twita nutrient. Nutrient rero kugira ngo zirebe ni uko ugenda ugafata ubutaka ahantu hamwe ukabucukura ukongera ukirenza nk'indi ntera runaka ukongera ukabucukura. Bivuze ngo mu busanzwe dukoresha akuma bita oga. Oga rero usanga dukoresha imbaraga nyine z'umubiri ugasanga biravunye cyane ariko iyo ukoresheje tracteri cyane cyane nk'iyo ari nk'umurima munini ho birihuta cyane birihuta. Bivuze ngo ujya hamwe ukagera gute ugacukura ukajya ahandi wihuza. Bivuze ngo icyo hano torotori gufasha no kugera gute ni ukwihutisha. Bivuze ngo rero iyi post hole digger cyangwa se iki cyuma gicukura utwobo ushobora kukifashisha mu bushakashatsi ugenda ukuramo bwa butaka ugize gute bwa butaka ushaka. Ikindi mujya mubona wenda nko kuborozi ugasanga wenda afite urwuri, icyo gihe rero iyo ushaka gukora nka krotire cyangwa se uruzitiro, uruzitiro bisaba nyine gushinga bya biti ku buryo uzashyira na senyenge n'iki byose. Uze ngo rero kugira ngo ushinge bya biti bizakora uruzitiro bisaba ko ucukuye ugenda ucukura utuntu tw'utwobo. Uze ngo natwo ushaka gucukura ukagira gute ukagenda ushingamo bya biti bitewe n'ahantu igiti cyawe ushaka kugira gute kukigeza. Yavuze ngo akamaro rero ka post hole digger ni kenshi uze ngo mujya mubona wenda nk'abatera nk'ibiti. Uze ngo niba ushaka gutera ibiti ahantu hanini cyane ntabwo ari ngombwa ngo wenda ushobora no gushaka manpower ukayibura ariko iyi post hole digger yagufasha ukagenda ucukura twa twobo tugenda dushyiramo bya ntuza zangemwe z'iki z'ibiti. Uze ngo utwobo twose washaka gucukura bitewe nuko tungana koko post hole digger nazo zigira size cyangwa se uburebure bugiye butandukanye. Hari udutoya ducukura utwobo dutoya, hari nini cyane zicukura utwobo dusa nkaho twisumbuyeho. Bivuze ngo rero urumva ko post hole digger igira gute ishobora kugufasha. Ariyo mpamvu yamvuga torotoro ntabwo ibereye kugera gute guhinga gusa, bivuze ngo ikora n'indi mirimo myinshi cyane harimo n'uyu nguyu.
Design rero za posthole digger cyangwa se uburyo iremetsemo ntabwo wenda biratandukana cyane kuko inyinshi ubundi zihuriye yuko zifite kiriya gice kigenda gicukura kiriho cyo twakwita oga oga nyine numva ni bya bintu bizengurutse ni ibyuma nyine bagiye barasudiriyeho bigenda bikora umuzenguruko kuri shaft imwe cyangwa se ku kintu cy'icyuma kimwe nikagenda bizengwa ku buryo noneho iyo igitangiye kwikaraga kigenda kizamura iki ubutaka ubwo icyo ni igice cya mbere hanyuma icyo gice rero kiba gifite ikintu kikirengera cyangwa se safety cover ni ikintu kinyine gituma hatabaho wenda kuba haba hateza impanuka ku muntu wenda uhegereye nubwo turaza kubona yuko biba bitemerewe kugira gute kwegera kino gikoresho ikindi nuko kiba gifite akabuwate ka vitesse cyangwa se gearbox hanyuma iyo nayo ni ibintu cyane cyane ama design agenda ahuriraho n'amakavazi birumvikana ikindi nuko tuba dufite ya universal joint ivana imbaraga hehe kuri moteri ikazizana hehe ikazizanira cya cyuma cy'inyuma kigira gute kigenda cyikaraga noneho urumva iyo zubanyirizo mbaraga kuri moteri rero iraza ikanyura muri ya gearbox igahereza cya cyuma noneho nacyo kigatigira gute kigatangira kikikaraga kandi twibutse yuko zino ntuza zino posthole digger zikoresha RPM ya 540 kugira ngo igikorwa cyawe kibashe kugenda neza ikindi wenda twavuga muri design wenda ahantu narangiye kubabwira bitandukaniye nuko uzasanga posthole digger zimwe zifite icyo twakwita hydraulic ram cyangwa se igice gikoresha amavuta kugira ngo ugene ingano y'umwobo uraza kugira gute uraza gucukura bivuze ngo hari design imwe ikoresha amavuta ya transmission urumvikana ba ya hydraulic abavuyemo imbere hanyuma hari n'indi design ikoresha icyo twakwita pini sibyo bivuze ngo ikoresha pini hahandi kuri posthole digger haba hatoboyeho utwobo hanyuma ukagenda wimura bitewe n'iki bitewe na ntuza n'ubujyakuzimu ushaka kugeramo naho ngaho zigiye zitandukanira ariko ubundi ibindi bice byose ubona yuko bisa uko rero bateranya posthole digger cyangwa se assembly yayo nuko hari igihe uyitumiza ku ruganda ikaza ifunze neza ibice byose bigize gute bitatanye icyo gihe rero nkawe ugomba kugera gute ugomba kumenya uburyo ugomba kuyiteranya icyambere nuko posthole digger izana n'igitabo cyayo cyangwa se operator's manual izo ngo iki gitabo cyayo rero ugomba kugisoma neza ukareba ibyo bagenda bavuga hanyuma wamara kugisoma kuko usanzwe ufiteho ubumenyi wenda bw'ibanze ukagenda ukurikiza amabwiriza iyo akurikije rero neza niho ahandi usanga wayiteranyije n'ubundi neza hanyuma ikaguha umusaruro wifuza dukurikire rero ino video igaragaza uburyo posthole digger ivuye ku ruganda uburyo iteranywa
broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, I hate all this overthinking.
Ibyo wakwitondera rero mu gihe uri gukoresha kino cyuma gicukura utwobo, nuko ugomba kubanza kureba neza ku gice wenda cya torotoro yawe niba amavuta ya hydraulique arimo ku kigero cyiza. Ukabanza ugapima, twabonye yuko ushobora gupimisha dipstick cyangwa se hari na nizigira icyo twita aka window cyangwa se akantu k'akadirishya ureberamo, nabwo haba harimo ibipimo bya minimum na maximum, ukareba niba ayo amavuta ya hydraulique arimo neza. Ikindi nuko ugomba kureba neza niba universal joint yawe icometse neza, nta kibazo yagira gute yateza. Twabonye yuko iyi post hole digger ifite igice cya gear box cyangwa se igice kiba kirimo iki amenyo atanga iki muvuma kuri iriya hoga yo hasi. Uze ngo reba neza niba amavuta arimo ku kigero cya nyacyo, kuko atarimo urumva ko byateza iki byateza ibibazo. Ikindi reba neza niba ari ama covers yose safety covers niba cyangwa se biri abirinda birinda ziri ya muvuma ko byose biriho neza nta kugikura. Ikindi kurikiza amabwiriza wenda yazanye n'igitabo cy'iyi post hole digger. Ikindi mu gihe uri kuyikoresha birabujwe rwose kuyegera, kuko urumva ibikora amaturu menshi cyane kugira ngo icukure ijyamo hasi. Vuze ngo rero shyiramo byibuze metero eshanu mu gihe wenda uyiri iruhande, nubwo biba bitemewe, kuko ubundi niba post hole digger gukoreshwa cyangwa se kiriya cyuma gicukura nuko umwopereta cyangwa se abandi urimo imashini irimo imbere niwe wemerewe kuba uri aho hantu cyangwa se niwe wemerewe gukoresha iyi tractor. Ariko niba wenda hagize impamvu zituma hari abandi bashobora kugira gute kuba bari hafi, byibuze bashyiremo metero zingahe eshanu byibuze nizo nkeye. Hanyuma ikindi kintu ugomba kwitondera nuko mu gihe wenda uri gucukura ugasanga igeze nk'ahantu hakomeye itari kubasha neza, itondere kuba wajya hejuru ngo ugiye kuyongerera ibiro. Birabujijwe rwose, birabujijwe. Niba itahashoboye nyine ubwo nta gihashoboye, wenda shaka ikindi kintu cy'iki indi mashini wenda igize gute ishobora kuhagera, kuko twabonye ko imashini zigenda zigira ama horsepower agiye atandukanye. Kuvuga rero wenda ngo ugiye kwicara hejuru ngo kugira ngo ikomeze imanukemo hasi cyane, ntago byemewe, ntago byemewe, kuko haba hariho impungenge yuko iriya hoga cyangwa se kiriya kintu kiba kiri kwikaraga cyagira gute cyakwangiza cyangwa se kikaba cyateza iki cyateza impanuka. Turabashimiye rero mwese mwakurikiye iyi nyigisho, kandi turizera yuko hari icyo igenda ifasha cyane cyane abahinzi basanzwe bari muri uyu mwuga ndetse n'abashaka kuwinjiramo ariko mu buryo bw'ikoranabuhanga mu buryo buteye imbere. Ikindi nayibutsa gukora subscribe kuri ino YouTube channel yacu kugira ngo mujye mubona n'andi ma video ajyanye n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi ndetse n'andi yose ariko afite icyo amariye uyu mwuga turimo wo guhinga wo korora mu buryo bugezweho. Ndetse mwibuke no kudusura kuri y@torotoro.rw cyangwa se mushobora no kutwandikira kuri email info@torotoro.rw. Mugire ibihe byiza rero, tuzasubire ubutaha. Imana ibahe umugisha. Bye.